ibihe byiza cyane kuri wowe udahwema kudukurikirana umunsi kuwundi n'iby'agaciro komeza uzajye dukurikirana natwe ntago tuzahwema kuguhereza amakuru y'imyidagaduro azajya abagezweho haba amakuru yo mu Rwanda muri Afrika ndetse n'ahandi hose ku isi icyo usabaga ni kimwe gusa ni inkunga ushobora no gutera chano yacu ya Kigali YouTube nyine ndetse ukazajya ubona n'amakuru yose y'imyidagaduro no gukanda subscribe ubona ugakanda no kukazogera kugira ngo buri inkuru yose izajya ejya kuri YouTube channel yacu uzajye uyibona mu ba mbere gatanu kuri gatanu amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel ushobora gutangira kunkurikirana ku mbuga nkoranyambaga zanjye nitwa Ikwishimwe 13 kuri Instagram ngayo nguko rero reka nizere ko umeze neza cyane ahantu hose uherereye inkuru mbazaniye ni inkuru nziza cyane niba ukunda umuziki nyarwanda niba ukunda music industry nyarwanda ni inkuru ishobora kugushimisha cyane ku rwego rwo hejuru ngira ngo muri kubona amashusho mwatangiye munayabona na amashusho uri kubonamo Diamond Platinumz cyangwa se Nasib Abdul Juma niyo mazina ye bagite mwana w'itandare nkuko ajya bishyira mu ndirimbo ze umuhanzi ukomeye cyane muri East Africa no muri Afrika muri rusange umuhanzi umaze kubaka izina ku rwego rwo hejuru ni owner wa Wasafi TV afite studio ya Wasafi afite Wasafi TV afite Wasafi Radio umuhanzi ukomeye cyane muri Afrika ndetse by'umwihariko cyane muri East Africa mugira ngo muri kumubona nyine mu mashusho yatangiye mubona kuri screen zanyu noneho mugahita mubona na Medbeat producer ukomeye cyane mu gihugu cy'u Rwanda ugahita ubona na Tiger B cyangwa se theben nakunze kwita Tiger B nkuko mubizi mwese niba mukurikirana ibi bintu bya showbiz nyarwanda cyangwa se amakuru y'imyidagaduro yo mu Rwanda murabizi ko theben hari album ari gukora ni album yahoze ararikira abakunzi be kuva mu minsi ishize hanyuma nyuma yo kuva mu birwa bya Maldives aho yarari n'umukunzi we ngira ngo mwarabibonye yarambitse impeta ukeza Pamela aho bari mu birwa ndetse nyuma yo kuvayo yahise akomereza muri Tanzania ariko mbere yo kujya muri Tanzania abakurikirana imbuga nkoranyambaga ku rukuta rw'uwitwa Dekat cyangwa se iposi ku mbuga yari ya postinze Diamond Platinumz ari kumwe na theben muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bafite amadolari menshi cyane ubwo nyine Diamond yajyaga muri Amerika yahuriyeyo na theben hanyuma nyuma y'icyo gihe theben ahita ajya muri Tanzania gutunganya album ye ari nabwo mwabonye Made Beat on the Beat ahita ajya muri Tanzania asangayo theben aho ari gutunganyiriza album ye ayo mashusho rero watangiye ubona ni Diamond Platinumz ndetse harimo na Rem Jones akabamo na S2 Kizzy akaba ari nawe producer wari uri kubona nyine uri kuri machine hakazamo na Medbeat hakazamo na theben Tiger B ayo mashusho rero ngira ngo ari gucaracara cyane ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane kuri Instagram n'amashusho yagiye hanze mu masaha nk'ane ashize ane nibwo yagiye hanze bwa mbere apostinzwe n'umuhanzi witwa Diamond Platinumz bigaragaza ko bari muri studio ari kumwe na S2Kizzy nyine yabishyize kuri story ya Instagram Diamond Platinumz hanyuma nyine agaragaza na theben bari muri studio bari kugenda ewan bishima bari hari naho yagaragaye afite microphone wagira ngo ari kuri recording sasa ano mashusho nta kintu nashatse kuvuga usibye kuvuga ko Diamond Platinumz we na theben bari gukorana indirimbo izasohoka kuri album theben amaze iminsi ararikira abanyarwanda niba ukunda imyidagaduro yo mu Rwanda ndatekereza ko ino nkuru nta kuntu itagushimisha uyu musani cyangwa se uyu Diamond Platinumz abahanzi benshi cyane ni target yabo gukora na Diamond Platinumz kubera ko ahita guhereza platform nini cyane agahita kuzamurira izina ku rwego rwo hejuru kandi urabona ko imikoranire ye na theben ni myiza cyane kubera ko yatangiye no kumpostinga indirimbo itarasohoka aka kantu kumbereza kugira ngo gushyire ku mbuga nkoranyambaga ze indirimbo itaranasohoka ni akantu keza cyane bigaragaza ko indirimbo iramutse isohotse bazayikorera promotion
ika boostinga cyane abantu benshi bakayimenya kandi ko abantu benshi bayimenya nako the Ben izina rya rizakomeza kuzamuka rijya hejuru cyane. The Ben warumaze iminsi adakora indirimbo kuko yarakaga indirimbo mu minsi ya kera kuko amaze nk'umwaka ngira ngo adakora indirimbo sibyenda nk'ama club yagiye agaragaramo ari kumwe na Igorm abano kurabo ziraho ngaho ariko ntabwo aherukaga gukora indirimbo ze kugiti cyo kwashize nk'umwaka ngira ngo indirimbo iheruka kuri YouTube channel ye ni kora hashize nk'umwaka n'amezi aribwo ayishyize kuri YouTube channel ye rero nuko rero ari gukora album ishobora kuzaza imeze neza cyane ko nyine iri gutanga icyizere niba tubonyeho Diamond Platinumz ashobora kuzaba hariho nabandi benshi bakomeye gusa Diamond Platinumz ni umuhanzi uri ku rwego rwo hejuru kandi ashobora guhereza izina umuhanzi bakoranye nawe ngira ngo urabyuka bakorana indirimbo na Koffi Olomide ntabwo yamuzamuye ariko wa yebaye wa ya boostinze ku rwego rwo hejuru ni Diamond ejo bundi yahoze aposting indirimbo yakoranye na Fari Ipupa yitwa Ainama yujuje miliyoni ijana kuri YouTube akana mukumve neza ni miliyoni ijana kuri YouTube. Ni Diamond Platinumz ufite izina ridashidikanywaho muri East Africa niwe muhanzi wa mbere umeze neza rero kuba The Ben yakorana indirimbo nawe ni profi nyinshi cyane. Ni indirimbo tuzatwamenya ngo izajya hanze ryari ariko no kuri story ya The Ben yashizeho nyine ayo ma videos ari kumwe na Remy Jones, S2 Kizzy, ari kumwe na Mad Beat bari muri studio barimo bararecordinga iyo ndirimbo tutazi ngo izasohoka ryari ariko buriya iri kuri album The Ben amaze iminsi ararishyira abakunzi be igiye kuzasohoka vuba ahangaha ngaye nguko rero ni ibintu byiza cyane ni ibintu byadushimisha kubona Diamond Platinumz ari gukorana na The Ben indirimbo kuko ishobora kuvana izina rya The Ben hamwe ikarijyana ahandi kubera ko Diamond yarabigaragaje n'umuhanzi umeze neza cyane. Diamond kandi muri ino minsi ntabwo yorohewe mu gihugu cya Tanzania reka nabyo yenda tubigarukeho nyamurabyibuka mu minsi yashize nibwo Konde Boy yaravuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri toyare yaramazemo amezi atatu hanyuma aza muri Tanzania ageze ku kibuga cy'indege itangazamakuru riramuhagarika rirashaka ko baganira nuko ahita bavuga ngo n'ubundi nari kuzatumiza press conference noneho rero reka mbivugira ahangaha n'ubundi biribuze kugera kure avuga ibintu byinshi cyane abantu batari bazi uburyo yavuye muri WhatsApp cyagihe biba bibi murabizi ko bamwatse miliyoni 500 z'amashilingi bihanye n'ibihumbi 250 250 by'amadolari ya Amerika cyagihe avamo bikaza no guhwiswa ko yagurishije imitungo ye kugira ngo abone amafaranga nyuma yo kuva muri WhatsApp yatangaje ibintu byinshi cyane Konde Boy cyangwa se Harmonize byatumye Diamond isura ye isa naho yangiritse byako kanya nubwo tutazi ngo bizamara igihe kingana iki byateje isaga ikomeye cyane kugeza aho Harmonize yavuze ko papa we kubera uburyo yambaraga bamubujije kuzigera yongera kumusura muri Wasafi aramubwira ngo papa we ntabwo ushaka ko azongera kuza ahangaha muri Wasafi kubera ko dutekereza ko cyangwa se dukeka ko yazaroga Diamond Platinumz urumva cyane urumva ni ibintu byabaye saga cyane saga ikomeye biza kurangira nanone ikindi kintu yatangaje ngo Diamond burya ni umuntu ugira ishyari ryinshi cyane ni nayo mpamvu iyo abonye undi muhanzi ushaka kuzamuka muri Tanzania barimo bari aba Alikiba ndetse n'uwitwa Ben Paul aba amugira ishyari cyane ku buryo ntabwo yatuma azamuka ahubwo amutengeza itangazamakuru ndetse akamuvugaho n'ibindi bintu bibi hari abantu baba bari inyuma bakoreza operasiyo zo gutuma nyine bacine gihe umuhanzi cyangwa se bamusubiza inyuma ntago abashaka ko ari umuhanzi wamurengaho habe na gatoya. Uwo ni Diamond Platinumz ewana umuntu witwa Harmonize yamushyize hanze avuga ibintu byinshi cyane anavuga ukuntu mama we mama Dangote nk'uko bakunze kumwita ewana ngo yabonaga Harmonize ashaka kuzaca ku muhungu cyangwa se babyita overshadowing yabonaga ashaka kuza over babyita overshadow cyangwa se babonaga nyine Harmonize ashaka kuzarenga
Diamond Platinumz birangira mama we mama wa Diamond Platinumz nyine yanze Diamond yanze Harmonize ku rwego rwo hejuru ari nabyo byateye bira bibazo byose byo kuva muri Wasafi yavuze ibintu byinshi cyane kuno bagiye mu Bwongereza ngira ngo yavuze ibintu byinshi cyane kuri Diamond Platinumz yohana abantu barumirwa baravuga se ibi bintu nibyo cyangwa sibyo bavuga n'ukuntu bashatse kumusenya bashatse kukwangiza izina rye ku rwego rwo hejuru buri gihe bahora mu tezi itangazamakuru bahora muri critique z'umuziki wa Konde yavuze ibintu byinshi cyane ariko ubu ngubu bimaze guhosha kuko bimaze nk'icyumweru ngira ngo ubu bimaze guhosha ntabwo bikiri kuvugwa cyane ariko yavuze ibintu byinshi kuri Wasafi avuga ukuntu Raven nawe yabuze uburyo acika Diamond Platinumz avuga yabumvishije na voice note ya Raven nawe ubwe ariko byivugira arumva ni ibintu byinshi cyane ariko ubu ngubu bimaze gutuza ntabwo bigikomeye cyane rero reka nkomeze kukwifuriza kugira umunsi mwiza nibyo nagira ngo mbabwire ani theben nyine ugiye gukorana indirimbo na Diamond Platinumz ngira ngo amashusho nyine mwatangiyemo yabona n'ubwo umuntu acyari kuyabona ni Diamond Platinumz ugiye gukorana indirimbo na theben kandi turatekereza ko hari ishobora kuzavana theben ikamugeza reka ariko tubyizera ni estukizi wari uri kuyikoraho buriya ariko na Medbeat afite ibyo yakozeho kuri iyo ndirimbo kuko niwe uri kumufasha gukora byinshi kuri iyo album agiye kuzasohoka mu minsi iri imbere reka dutegereze turebe icyo uko bizaba bimeze uko igihe album abazatangariza izasohokera byose uzajya ubisanga hano kuri Kigali Tube ese icyo usabwa ni kimwe gusa nakikubwiye kora subscribe ubundi ukandi no kukazogera kugira ngo ibintu byose bigende neza cyane amakuru yose y'imyidagaduro uzajya usanga hano tanu kwa tanu ukomeza kugira ibihe byiza rero Imana ikomeze kubana nawe amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel.